Yeah.
bashuje muramo muramo Mana data Imana igira neza Imana y'urukundo mbere ya byose turagushimira y'ukuri Imana yacu kandi kuko utuzi kuruta uko twe twakwimenya niyo mpamvu wadusigiye ijambo ryawe rivuga ngo muri byose duhore dushima turagushimira rero yuko wadusigiye ijambo rivuga yuko hari igihe cyo kuvuka hakaba n'igihe cyo kukwitaba ugahembwa ibyo twakoreye uko rero niko wabonye yuko mu gihe nk'iki kwire guhamagara umushakazi wawe mana igihe cyari kigeze kandi umugambi wawe uhora ari mwiza kuri twe kuko ijambo rya niko ritubwira ngo hahirwa abapfapfiriye muri wowe ngo kandi imirimo yabo bakoze ikagenda ibaherekeje mwami turagushimira rero yuko mwami umuhamagaye akitabira muri wowe kandi tuzi neza yuko mwami ari kuri wowe iteka ryose turagushimira rero kuba turinze mu nzira twatugezana amahoro tuhageze rero twemerere gahunda zose tuzikuragize tuyoboze umwuka wawe wera mu izina ryawe Yesu Kristo turasabye kugira ngo mwami nubana natwe byose biratubera byiza nubana natwe turuzura ibyishimo by'uko uyari umugeni duherekeje urakoze rero kuko gahunda zawe zose ari nziza ngaho bana natwe dutangiye kugeza dusoje byose tubisabye dushima izina ryawe ryawe urakoze amen haleluya haleluya dushima imana kuko mu bawe byo duhe dushima ntabwo twahiramo n'agahinda nka babandi badafite kwizera cyangwa twebwe nuko tugomba kumenya ko twese niyo nzira abera bose bazacamo kugira ngo dukomeze n'izindi gahunda uyu munsi wa none gahunda dufite nk'uko abarangaha twabimenye ejo uyu munsi umuhango nyirizina wo gusezera mushiki wacu n'ibindi bimukorerwa byose bijyanye n'imihango y'itorero turajya ngo tubitangire ubu nyine tubikore nitumara kubikora birangiye tuzokurikizaho gusezera nitubirangiza rero gushyinguraho nk'uko mubizi ntabwo turi bushyingure hano turaza kwerekeza hakurya ikiranga kugira ngo abari dushyingura abantu bacu ndizera ko iryo tangazo nayo nditanze nijoro rero tugize amahirwe kubera ko isaha ko twabyaye saa mbiri ariko byihuse bageze hano kare kugira ngo dukomeze ndagira ngo mbereke bamwe mu bashyitsi badufashe turi kumwe tugiye gufatanya uyu muhango wo guherekeza mushiki wacu turi kumwe umubyeyi wacu pasitori Laura Vianney waturutse i Kigali nabo bagumye kudufasha muri uyu murimo ndagira ngo abariho nabanze basuhuze mwibuke munamumenye Azahurira
imana ikiranuka iyo mpamvu muri uyu mwanya kuveje twifatanyije n'umuryango wose ufite abavandimwe turimo twibuka kandi twitegura kumwerekeza ni ukuri tubasenze kugira ngo ubane natwe tugire neza tugushimire ko mana wabarinze muri inzira zose banyuzemo kubera kuko byari mu mugambi wawe mwiza ubukwe umwana w'umuntu atagiramo umugambi ubukwe umwana w'umuntu adategura ubukwe witegura ubwawe kandi ukabushyira kuri gahunda kandi ukemera ko ntacyarugoye imigambi yawe kandi uko n'ukuri ku ijambo ryawe natwe turanga twifatanya n'uyu muryango twajyutse n'abavandimwe kugira ngo uyu mwanya ubane natwe muri igikorwa cyo kwerekeza mushiki wacu ube hafi yatuye neza ijambo ryawe tujye kumva twarisengeye muri uyu mwanya ibyo wateguye byose ibyo twabisengeye kubw'imana nuko tubisangiye mu rwandiko banditse bitatu bakundwa ubu turabana n'imana icyakora tuzi icyo tuzi ni uko yesu yerekanwa tuzasa nawe hari ijambo rikurikiraho inyuma niryo ngiye gucaga satani ngo abafite bene ibyo byiringiro muri bo biboneza nk'uko uwo nguwo aboneye iryo jambo ngira ngo mesaje ni telefone ya karabiri ambwira ibibaye ariko nimugoroba numva mugambi wanjye arantelefoniye ati n'umuziharagiye nabaye nkusuhuje umutima gatoya ariko ngeze aho numva n'ibisanzwe nta kintu cy'igitangaza kirimo n'ikindi kirashira ndamuzi ndamwibuka muzi ari n'umugore muzi ari no mu kazi ni umwarimu kazi kwiza ni umunsi yari akiri umwarimu kazi yigisha abana mu buzima busanzwe twese turamuzi mu buzima bw'umwuka tujya tuvuga ko ubuzima bw'umwuka n'uyu mupasitori we n'undi burya niba akabije n'umugabo wawe n'umugore wawe n'abana bawe ntabwo bashobora kukumenya ijana ku ijana ntibishoboka nibyo si byo se ntabwo bishoboka kuko umutima w'umuntu urahise uri kuri nicyo gituma twigisha ijambo ry'imana umunsi ku wundi kugira ngo dukebure abantu tubabwire ukuri ko mu ijoro ubu rero hari imirimo yakoze reka tureke n'iy'amaboko n'iyo y'ubwarimu uretse ko nayo iyo umuntu yakiranutse umuntu yakwishuka akavuga ngo maze rero umugore wanjye maze rero umugabo wanjye maze rero umwana wanjye maze rero mama uragiye reka ngusengere maze ahantu wari uri mpagukure ntabwo bishoboka icyo ngibabwira hakiri kare ntabwo gishoboka icyo bibiri iravuga ngo umuntu azihemberwa imirimo ye yakoze akiri mu mubiri ubu rero si we bwira ni mwebwe bwira noneho haleluya ni mwe mbwira ngo ese namwe iriya jambo murariha agaciro ngo abashaka gusa n'umwami yesu bagerageza uko bashoboye bakiringaniza kugira ngo bazabe nkawe bazase nkawe kuko imibiri tuzambara izaba ari imibiri imeze nk'uwo kirisito yazukanye yesu ashimwe haleluya urukumbuzi rwaransabye mu mutima wanjye mu gihe bambwiraga bati muzo tujyane ishura uzatimbiru mu rugo rw'imana amarembo aracyuguruye muze tujyeyo urukumbuzi rwaransabye mu mutima wanjye
pastor yabitubwiye ibi byose no kugira ngo natwe tukiriho bitubere isura bitubere ishuri cyo kwitegura ngabangira ngo rero umwana w'imfura René asumere aho uko ashoborwa none none byarangira turongera dusubize umwanya mu pasteri tugana ku musozo tukomeza hari ahakirango murakoze cyane ngo ufate akanya gato tuvuge ku mubyeyi wacu yitwaga Nyirambona Nkera Judith akaba ari umwana wa kane bitaboye Evariste angerezaho Paradia akaba yaravukiye Ikiranga mu 1960 kuvuga ko kugera kuri uyu munsi yatabarutse afite imyaka 55 yatabarutse ku itariki 30 hari nimugoroba mu gitondo saa moya muri 2015 mu bitaro by'abasirikare I Kanombe niho yari arwariye ntabwo twakongeraho papa yitwaga Nzasomfura Daniel akaba adusize turi batandatu njye mukuru Bazitunga René navutse muri 84 akurikiraho Bienvenue utabashije kuboneka kubera impamvu zitandukanye navutse muri 85 akurikiraho Esther Mukunde Nte 89 na Rukundo Aimable yabashije kubana natwe 91 azaho Munyemana Samuel 94 na Odeta ariwe mutoya 95 nkuko benshi bari bamuzi ku izina rya mwarimu niyo mwuga yakoze kuva muri 77 yawutangiye akiri muto afite imyaka 18 gusa ubu atabarutse yigishaga ku kigo nderaburezi cyane Mushaka ariko yabanje no kwigisha ahandi hatandukanye harimo I Rwinzuki akomoka tujya ni Ruhoko naho arahigisha mu Rwinzuki niho yatangiye muri 77 tujya I Ruhoko abaje bamuherekeje batahazi niho mwanyuze muri 83 hano Mushaka twahageze hano dutuye twageze muri 89 amashuri ye yayize Nyamasheke cyiciro gito rusange mu Mataba mu Babikira ayisimbuye ayiga ku Kigeme ariho nayo yakuye impamyi y'ubushobozi ya dessin muri 77 2006 asubira mu ishuri abona indi ya AD agataha ariko nubwo ntavuze yakoze ubukwe muri 83 ubwo yakoze ubukwe adusize turi batandatu umwuzukuru umwe twamugisha
izindi mu magambo nkuko twabyanditse hano ya narakoze biragoye nta kindi twavuga gusa yadukoreye byinshi byiza igihe kirageze ko atabaruka nta kindi twakoze ibyo dushoboye kuko yamaze ukwezi kose ari muri koma atavuga atarya atanywa biza kugira ubwo atabaruka baganga nabo bakoze ibyo bashoboye ariko turizera ko hamwe no gusenga n'amasengesho ye n'ayacu twese hari icyo bishobora kutumarira natwe ubwacu dusigaye aba rero nasubiza mbashimira mwese ku bwitange bwanyu mugaragaje uyu munsi ndetse n'igihe cyose cyashize tukaba dukomeje imihango yo guherekeza mama ariko na sogokuru nawe tukamuherekeza tukaba twifuje ko mama nawe ubwe tutamusiga kuko nawe agomba guherekeza papa we nkuko nawe yamuherekeje ntabwo bagomba gusigana birasaba ko tujya ikiranga twese tukabaherekeza ariko nawe ubwe tutamusize nta kindi ntameze aho mwakoze byarakoze uko nyine turibuze kuza gushyingura hariya inzuki ku bw'ibyo rero ku ruhande rw'itorero rw'ubuhamya bw'itorero uyu mubyeyi Nyamurangira Judithe koko yaranzwe ni umukristo wo mu itorero rya ADEPR Butambamo niho yabaye kuva ashyinguwe tubana mu Butambamo nta kindi kibi kindi twamubonyeho icyo tumuziho twese nk'ababyeyi yarereye icyo tumuziho ni uko n'umwe mu bakozi b'abanyamurava izo mpamvu z'akazi zatumaga kenshi tutamubona twanamusura nyine tukabona ko ari impamvu z'akazi kandi akagakora neza ni benshi turanga yarereye kandi yagiriye inama uburyo bushoboka bwose ukundi gutandukana nuko bigenda byanteye gutekereza ibintu byinshi ku bakristo mu kuwamba imbere y'uko ajya kwa muganga imyaka aribaye myinshi yari akikunda kwerekera muri kariya gace ariko mbere y'uko ajya kwa muganga yaraje hari kuwa mbere yari saa moya rwose niyo na niho nari nkibyuka ku kanya numva arakomanze ndakingura twicara arambwira ati nje kugusura numvishe naranye umugambi mwiza wo kuza gusura hari ku wa mbere twari dufite inama turicara anganira amagambo akomeye nirinze kugira icyo mvuga na rimwe naho Odette yambwiriye ko yitabye Imana naho twabaye hano nirinze kugira icyo na kimwe mvuga hari ijambo rikomeye cyane Judithe yavuze muri icyo gitondo yari muzima ntabwo yari muri icyo bashe kugendaga intambwe ati narinje kugusura nk'umukozi w'Imana numvishe nta bitekerezo gusura mu minsi yari ishize ndashobora kuboneka ngo ndirane ku rusengero ariko numvishe biyari mukuza gusura turaganira gumya kuvuga iby'ubuzima bwe turabivuga arambwira ati ngiye kujya mu bukwe ariko impamvu nje nagira ngo niba n'ikintu na kimwe kindi mwari munzi we wenda ukimba ariko ngiye mu bukwe kandi mu bukwe umuntu ntateguza mu modoka biragoye ingendo ziragoye ati ubu ngubu nshobora kugenda wenda si imbere ko ngaruka ibintu nk'ibyo ndi uwo nkuru uzagaruka uzabuzwa n'iki se ariko bya mbere ikintu gikomeye cyane arambwira ati ngaho rero sengera nyuma yo kunsengera bitarenze ejo uzajya mu bukwe kandi uko ubukwe buzagenda kose amakuru uzayamenya ningira ubuntu bwo kugaruka nzongera mbatumire tuganire kandi niba ngomba ko ntinda kwa muganga nabyo muzabimenya hanyuma rero murumva ko icyo yari agambiriye mu by'ukuri buri Imana iziteguza umuntu kare icyo yari agambiriye ni icyo cyo kugira ngo atunganye ubugingo bwe uburyo bwiza
iyo mpamvu rero abangwahirwa bapfapfiye mu mwami ngo baruke imihati ya icyo rero cyakozwe kuri we turashimira imana rero mu mubiri n'ingoma ngo tubabare ariko tubanashimira imana ko yamuhaye umwanya wo kwitegura buriya ni ubuntu butangaje ni bwa buntu bukomeye cyane imana igihe umuntu kubona umwanya wo kwitegura ntabwo nzi ko ariko bizangendera ntabwo nzi ko ariko bizakugendera turashimira kandi cyane muri mu muryango muri hano turashimira umwana Audete uburyo ki imana yamufashije uburyo cyagiye amenyesha abantu muri iki gitondo kandi uko tuza tumusanga hano tukabona imana yamwambitse imbaraga zidasanzwe tutamukekagaho kuva kuwa kane atuganiriza akakira abantu akaba hafi agakora byose nk'umuntu wamenye neza kuko imana hari icyo nyine yakoze kugira cyayo turakimushimiye muri umuryango rwose yakoze ibintu bikomeye ni ubutwari tutamukiragaho ko yabona dushingiye ku gihe cye ntabwo twayibonaga ariko atwigisha ibintu byinshi cyane kimwe na mama Ange ibyo byose nibyo twagiye tubona imana yaduhaye iminsi kwa itatu kugira ngo turusheho guherekeza neza umushiki wacu umuvandimwe wacu abo yarereye n'abandi mwumve ngo umurimo yakoze bibiri tubwira ngo imirimo igiye iherekeje nyirawo wayikoze ntabwo ari yandi yo mu rusengero gusa ntabwo nayindi pasiteri yatwije bihagije ariko navuga ngo mu mirimo myiza yakoze harimo no kurera urubyiruko rutagira uko rungana uyu munsi bakaba bari abagabo abandi bagakora ibindi imana imwiruko ridashira Let's go.
rero ikiro kirakomeza nkuko mwabikoze kandi turashimira abaturanyi turashimira abavandimwe turashimira itorero ryabaye bugufi bw'uyu muryango kuko ni ibihe bikomeye murabona duhura n'ibihe bikomeye mu muryango wacu aho ubona ko umuryango ushize ariko ntuzashira kuko Imana yaduhaye ishibu igenda bidukomokaho dufite ishibu mu badukomokaho kandi dufite n'ubugingo buhoraho nibyo ni isezerano dufite iryo riruta byose ibyo umuntu ahirimbanira akiri ku isi kuko dufite iryo sezerano kavuga ati rero tudatinze reka dukore ibyo abantu badufashe dufate uyu mubiri dusubire mu modoka Dore inyange yera.
muzo akabinda kwa mugambi mchishuru Tori nyanje rade Tori chile zichivone ye Umuje yusumba bandi Maria nina wajambo Uimpese duhora kwambaza Tukamutu ibitu wabaza Akaduhumuriza dusabira Tori nyanje rade Tori chile zichivoneye Umubye yusumba bandi Maria nyina wajambo Umubye yutadutenguha Utajuha na wakwizigie Bahora baja wakwirukiraho Tori nyanje rade Tori chile zichivoneye Umubye yusumba bandi Maria nyina wajambo Maria mwizura turengere Abana bawe turakwiyambaza Tori nyanje rade Tori chile zichivoneye Umubyeyi usumba bandi Maria nyina wajambo Yeah.
isi duhura n'urupfu rututandukanya n'abacu dukunda cyane inshuti n'abavandimwe ndetse n'ababyeyi batuvamo bakajya ahacecekerwa nyamara kandi dutegereje wa munsi urupfu ruzakurwaho abera bazuki twisangire umukiza wacu mu ijuru Bonani jo die ga
ashira nagupfa abera bazute tuzamugire Gracias.
akira umwana we akaba umuvandimwe wacu ndetse ku rundi ruhande akaba n'ababyeyi tubikore rero tubikoranye tumusenga kandi bemera tumusenga kandi bemera kuko nyuma y'ubu buzima buhita tuzaba mu bundi buzima hamwe na Yesu Kristo we wadutsindiye urupfu maze akazukira kudukiza bavandimwe rero mbere yo kumva ijambo ry'Imana twateguriye umunsi wa none ndetse no gutura igitambo cy'ukaristiya tubanze dusabe nawe tukore imbabazi z'ibyaha byacu nta n'umwe wari ugishidikanya ko ariyo mpamvu yatumye bapfa
nuko bose ngo bamare gushimira nyagasani ibyo yari yakoze we umucamanza utabera kandi ushyira ahagaragara ibyinshi batangira gusenga basaba ko icyo cyaha cyakozwe cyababarirwa rwose hanyuma intwari yuda agira abahakoranye inama yo kwirinda icyaha icyo ari cyo cyose kuko bari bamaze kwibonera ubwabo ibyabaye bitewe n'amakosa y'abari bapfuye amaze gukoranya amaturo y'abantu be yohereza i Yerusalemu amadarakima 2,000 agira ngo ature igitambo cy'impongano y'ibyaha icyo gikorwa cyiza kandi cya gipfura yagitunganyije abitewe nk'uko yazirikanaga izuka koko rero iyo ataba yizeye ko abaguye ku rugamba ngo bagombaga kuzuka gusabira abapfuye ntacyo byajyaga kuba bimaze ndetse byari n'ubupfupfu imiramuntu ntiyarashidikanyaga ko hari ingororano itagira uko isa igenewe abapfiriye mu busabaniramana akikomezamo icyo gitekerezo kiboneye kandi kitagatifu nicyo cyatumye ategeka ko batura icyo gitambo cyo gusabira abapfuye kugira ngo bavanwe ku ngoyi y'ibyaha byabo icyo ni ijambo ry'Imana Kuko
tuzi neza ko nubu ibiremwa byose bimubwira icyarimwe nk'ibiri mu mibabaro yo kuramukwa. Nyamara si byo nyine, ndetse natwe abahawe n'umutagatifu umuganura turaganyira mu mutima dutegereje kugirwa abana b'Imana, gucungurwa kw'imibiri yacu. Koko rero twarakijijwe mu bwizere, nyamara kureba ibyo wizeraga ntibiba bikiri ukwizera. Iyo umuntu yirebera aba akizeye iki kindi? Niba rero twizeye icyo tutareba ubu ngubu, twihanganiye tugitegereza. Bityo rero niko na Roho atabara intege nke zacu, kuko tutazi icyo twasaba uko bikwiye, maze Roho ubwe akadutakambira mu mihiro irenze imivugirwe. Kandi nyir'ugusuzuma imitima akaba azi icyo Roho yifuza, kuko atakambira abatagatifujwe ku buryo buhuje n'Imana. Tuzi kandi ko byose bihira abakunda Imana, ari bo yihamagariye ku bwende bwayo. Abo yamenye kuva kera yanabageneye guhabwa isura y'Umwana wayo ngo abe umuvandimwe benshi. Abo yabigeneye kandi abo ngabo yarabahamagaye. Abo yahamagaye kandi abo ngabo yabahaye kuba intungane. Abo yahaye kuba intungane abo ngabo yanabahaye ikuzo. Bakristu bavandimwe, iryo ni ijambo ry'Imana. Hanyuma abwira abigishwa be ati, nimuze
yasubire muri Yudeya. Abigishwa baramubwira ati mwigisha vuba aha Abayahudi bashakaga kugutera amabuye n'umusiriye. Yesu arabasubiza ati mbese umunsi ufite amasaha 12 iyo umuntu agenda ku manywa ntasitara kuko arabona urumuri rw'isi. Ariko umuntu ugenda nijoro aratsitara kuko aba adafite urumuri. Amaze kubabwira ibyo yungamo ati inshuti yacu Lazaro arasinziriye ngiye kumukangura. Abigishwa be baramubwira bati mwigisha niba asinziriye azakira. Yesu yashakaga kuvuga ko yapfuye bumva ko yaheranywe n'ibitotsi. Yesu noneho araberurira ati Lazaro yarapfuye. Mutumye nishimira ko ntahabaye kugira ngo mwemere ariko nimuze tumusange. Nuko Tomasi witwaga Didimi abwira abigishwa abandi bigishwa ati reka tujyane natwe tuzapfane nawe. Yesu agezeyo asanga Lazaro amaze iminsi ine mu mva. Kuva i Betaniya kugera i Yerusalemu hari nk'intera y'amasitadi 15. Hari haje Abayahudi benshi kwa Marita na Mariya kubahoza urupfu rwa musaza wabo. Marita yumvise ko Yesu aje ajya kumusanganira Mariya we asigara imuhira. Marita abwira Yesu ati mwigisha niba hano musaza wanjye aba yarapfuye. Ariko n'ubu ngubu nzi ko icyo wasaba Imana cyose Imana yakiguha. Yesu ati musaza wawe azazuka. Marita arasubiza ati nzi ko azazuka igihe kizuka ku munsi w'imperuka. Yesu aramubwira ati nigezuka n'ubugingo unyemera naho yaba yarapfuye azabaho. Byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Ibyo urabyemera? Marita ati yego nyagasani nemera kuri Kristo umwana w'Imana waje mu isi. Amaze kuvuga atyo ajya guhamagara mwene nyina Mariya amwongorera ati umwigisha ari hano kandi araguhamagara. Mariya abyumvise aherako arabaduka aramusanga. Ubwo Yesu yari ataragera aho atuye yari agihagaze aho Mariya Marita yari yamusanganiye. Nuko Abayahudi bari kumwe na Mariya mu nzu baje kumuhoza babonye abadutse agenda baramukurikira bibwira ko agiye kurira ku mva. Mariya ageze aho Yesu yari ari ngo amukubite amaso aramupfukamira ati nyagasani niba hano musaza wanjye aba yarapfuye. Yesu amubonye arira n'Abayahudi bamuherekeje nabo barira ashenguka umutima maze avugana ikiniga ati mwamushimiye hehe. Baramubwira bati nyagasani wimurebe. Nuko Yesu asuka amarira. Abayahudi baravuga bati nimurebe ukuntu yamukundaga. Ariko bamwe muri bo baravuga bati uwashoboye guhumura ya mpumyi yari ananiwe kubuzwa uyu gupfa. Yesu yongera gushenguka umutima maze ajya ku mva. Iyo mva yari ubuvumo bari bakingishije ibuye. Yesu ati nimukureho ibuye. Marita mushiki wapfuye aravuga ati nyagasani ubaranuka uyu munsi ni uwa kane. Yesu aramubwira ati sinakubwiye ko niwemera uri bubone ikuzo ry'Imana. Nuko ibuye barikuraho Yesu yubura amaso ayerekeza hejuru avuga ati dawe ndagushimira kuko wanyumvise. Njye nari nsanzwe nzi ko unyumva none mbivugiye aba bantu bakikije ngira ngo bemere ko ari wowe watumwe. Amaze kuvuga atyo arangurira ijwi rihanitse ati Lazaro ngwino sohoka. Uwari warapfuye arasohoka aza ibiganza n'ibirenge bigihambiriye no mu maso
ati nimuhambure maze mumureke agende iyo nivaje nagahati fu Umuvandimwe tumaze kumva amasomo matagatifu kuri uyu munsi wo gusabira umubyeyi Kanyabitabo Evariste kandi tukanasabira n'umwana we umuvandimwe wacu Nyiramanakira Yudita uyu munsi kenshi ubundi ndakunze kubura icyo avuga nk'umuntu ariko ndahamya neza ko nk'umukristo ntabwo yabura icyo avuga kuko aho amaso yacu agarukira nk'abantu ay'ubukristo yarahari kuko aba amurikiwe no kwemera bikaba rero binakomeye kuba mu rugo rumwe turimo dusabira abantu babiri bavuyemo niyo mpamvu nyine nk'umuntu ugarukiye aho ngaho waheranwa n'agahinda bikarangira ariko noneho ndagira ngo nk'abakristu turebe kure kumvise amasomo ya none atugarura mu cyizere cyo kubaho kuzaza isomo rya mbere twumvise ryadufashije kumva agaciro k'isengesho ahamya neza ko ari irya nyuma ahubwo ari iriherekeza umubyeyi ndetse n'umuvandimwe kubera icyo atari irya nyuma nuko dusabwa kurihozaho tugahora tubasabira kugira ngo nyagasane abakire Yuda amaze guhura n'icyago navuga ko ari icyago kubera ko ubundi byaraziraga abayahudi umuyahudi nyawe yasiririzaga ibijyanye n'ibigirwamana wa wundi wayobye nyine rimwe na rimwe murabizi ko bageraga aho kwemera kukaba guke kwamara kuba guke bakiyegurira ibigirwamana ariko hari aho bageze cyangwa hari bamwe muri abo ngabo batari bafitanye igihango na kimwe n'ibigirwamana urugero twabonye ni yuda ngoro hariya amaze kumenya ko abantu baguye ku rugamba bari kurwanira igihugu cyabo mu mifuka yabo harimo udushusho tw'ibigirwamana yuda icyarebye bwa mbere aba bantu impamvu bapfuye ni uko ntabwo bizeye imana yabo ko ishobora kubatsindira ahubwo bizeye ibigirwamana maze baratsindwa kugeza uko bapfuye atariko rero ndabizi ko imana ari inyampuhwe reka basabire igitambo cy'impongano y'ibyaha byabo aho twinjijwe mu ikusanyo ryoroshye ahandi buri wese azaba yiyemerera nyagasani uko ari uko yamwizeye kandi akabakurikira ubuzima bwe bwose uko kwizera gukoze aho ngaho niko kwaranze bariya bavandimwe ba gasani bavuze ko yesu kristu akimara kuhagera nubwo bakanyaga mu ntangiriro ariko ibyo babwiye bahise babyumva ariko kuri kwigisha niba hano ntabwo umuvandimwe wacu aba yapfa ariko kwemera bategereze barimo kugenda ati rwose tuzi ko ari wowe wakize hose haremeye yongera ko yesu kristo ashobora byose kandi koko yarangije barangije babonye igikuzo kibategereje yesu arakuzura yongera gusubirana ubuzima
umuvandimwe yitabye Imana none
twinginge Imana ishobora byose ivugurire isi yose amasoko y'umugisha n'ubugingo ndetse no kwihangana gushyitse. Thank you.
cyane kinyuma y'Imana Data ushobora byose. Tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubutagatifu mana ishobora byose ugahoraho iteka nubwo urupfu ari twe twarwitwerereje urukundo udukunda n'ubuntu kutugirira nibyo dukesha gucungurwa na Kristo watsinze urupfu maze twamara gupfa biturutse ku cyaha tugahamagarirwa gusangira nawe ubugingo buhoraho nicyo gitumye twifatanya n'ingabo zo mu ijuru ngo natwe hano ku isi twamamaze ubuhangange bwawe maze duhanikire icyarimwe igisingizo cy'izina ryawe tuvuga ubudahwema yaramaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ahereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze munywe mwese iyi ngiyi koko ni mungura amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka igiye kumererwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye kugira amasezerano yawe n'amasezerano yawe kugira amasezerano yawe
yasaniye mu gihe twibuka upfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'ingongoro mukiro tugushimira ko watumye tubibwa no kugushengerera tukaguhereza aya maturo kandi turakwinginga twiyoroheje utwebwe abasangira umubiri n'amaraso bya kristu roho mutagatifu aduhuze twumve ubumwe nyagasani ubutekereza iyo ugiye ku isi hose maze uhe kurugendere mu rukundo na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu ni Damasenti Bimenyimana n'abatorewe mu maritari bose nyagasani mu gukemura bake bawe Evariste Kanyabitabo na Dr. Nyirimbonankira bahamagaye bavana kuri iyi si maze ubuyobozi bw'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe bahemba kumwishushanya mu izuka rye wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe maze ubakirire mu rumero ruturukamo turakwinginze muratwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi mwiza w'Imana na Yozefu mutagatifu umugabo w'indahemuka intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko byagiye bisimburana nuko wamara ko tuzagusiza tukurata ubwa Yezu Kristu umwana wawe dawe Imana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose bishyikirizwa na Kristu kabihabwa hamwe nawe kabiherwa muri we bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka izina ryawe ry'ubahwe ngoma yawe yuzuye yose icyo ushaka gikorwa n'umunsi ubundi gikorwa mu ijuru ifunguro ritunga mbere none tubabarije icyuma cyacu nk'uko natwe tubabarira abacu bacumuye tube dutera n'ikitwoshya adukize ikintu cyabwo nyagasani turakwinginze kugize ibyago byose ibituma dusanga ubuzima bwawe ingo zawe ziturengeze tugize icyaha cyose Nina na mapa yose ndi kutegereje kandi n'abanye ko kuza kugira abashobora kugira ubashanye kusoza ibyo byose iteka byose ndi iteka ahora yose ahirwa batumiye ku meza nyagasani dore ntama w'imana dore ukize ibyaha by'abantu ejo bundi itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi
yashakanye na Nyirarenzaho Aradia mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu. Atabarutse afite abana icyenda ariko abariho ni batanu. Abitabye Imana ni bane, harimo na Nyirambonagira Judithe wavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu ukwezi kwa karindwi ku itariki ya mbere. Afite abuzukuru mirongo itatu na bane, akagira abuzukuruza icyenda. Mu buzima bwe yakundaga umurimo cyane cyane imirimo y'ingufu, aho yakoranye n'abazungu bubakaga umuhanda uva Bukavuga Uvira mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani bitaga Ruvigi. Yakoze kandi n'imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'ubucuruzi. Imana imwakire mu bayo, imuhe uko ridashira. Murakoze, nimudusabire. Kubera ko uyu munsi ntabwo duherekeza umusaza gusa, turaherekeza na Nyirambonagira Judithe. Ngira ngo nsabe rero niba hari uwiteguye nawe aze atubwire ibijyanye n'ubuzima kugira ngo tugeze neza. Uyu munsi umubabaro mwinshi wabuzeho ababyeyi, harimo umuntu wanjye yitwa Nyirambonagira Judithe, akaba ari umwana wa Kanada wa Evariste nk'uko bamaze kubivuga, na Nyirarenzaho Paradia yavukiye hano mu Kinanda, anareberwa hano mu Kinanda i Rwinzuki. Yavutse ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi mu kimwe magana cyenda na mirongo itandatu. Yitabye Imana afite imyaka mirongo itanu n'itanu. Yaguye mu bitaro bya gisirikare i Kanombe, ari naho sogokuru nawe yaguye ku itariki imwe na mirongo itatu z'ukwa karindwi bibiri na cumi na gatanu. Isaha ya saa moya y'iminota mirongo ine n'itanu. Papa cyangwa se uwo bashakanye zanditseho imfura Danyeli bakoze mu bukwe bwabo bwera itariki mirongo itatu z'ukwa munani igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu. Mama atabarutse adusize turi batandatu,
abahungu batatu abahungu bane n'abakobwa babiri akaba asize umunsi ku munsi mu buzima bwe yize amashuri abanza hano rw'inzuki ayisumbuye ayigira inyamasheke mu matanu ayikira ariko icyiciro kindi gikurikiraho akigira ku kigeme ku gikombe yatangiye akazi akoraga k'uburezi kuva muri 2007 kuva mu 1998 yabaye umurezi ku bigo byinshi bitandukanye harimo n'icyahano rw'inzu cye inkoko yatabarutse akora imushaka mwana umuhungu mutashe samweli nyagasani mana yacu n'isakaramentu ry'ukarisitiya umwana we yadusigiye impano muri urugendo turimo ugirire iryo funguro maze abavandimwe bacu Kanyabitabo Evariste Nyirabona na Nyirabona Nkira Yudita ubahe gusangira na Kristo mu bugingo bw'iteka kubwa Kristo nyine umwami wacu abavandimwe Yesu yaravuze ati nigeze ukora ubugingo n'unyemera nawe yaba yarapfuye azabaho byongeye umuntu wese uriho kandi akayanyemera ntateze gupfa umucyo rero turagize abavandimwe bacu abashyitsi Kanyabitabo n'umwana we Yudita Nyagasani kugira ngo bakire mu bwami bwe turasubiza tuti twumve Nyagasani Nyagasani waririye ku mva yarazize dawe uri mu ijuru Thank you.
mpanza maso ni wowe ndangamiye nyagasani undutirishe tundutira byose umbere y'umubyeyi ntagereranwa ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze bakwije ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze bakwize nyagasani banguka bangukure n'ibitunaniza bangukukize ibitudindiza utwemerere twihere roho zacu zikwegere ni wowe mpanza maso ni wowe ndangamiye nyagasani undutirishe utundutira byose umbere y'umubyeyi ntagereranwa ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze bakwije ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze nyagasani jya utwibuka wibuke ko tugira intege nke wibuke ko ari wowe twagira muri iyi si itagira amahoro itagira urukundo ni wowe mpanza amaso ni wowe ndangamiye nyagasani undutirishe utundutira byose umbere y'umubyeyi ntagereranwa ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze bakwije ngaho nawe nyereka kudatererana bakwisunze bakwije nyagasani hindura hindura imitima y'abayobye bakugane bakugarukire mwana nzima bakwiture wowe wabagabiye byose ni wowe mpanza amaso ni wowe ndangamiye nyagasani undutirishe utundutira byose umbere y'umubyeyi ntagereranwa ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze bakwije ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze bakwije nyagasani humuriza umuriza imitima yahabye yongera igira imbaraga mu kwizera mu kwemera muri wowe mu rukundo ni wowe mpanza amaso ni wowe ndangamiye nyagasani undutirishe utundutira byose umbere y'umubyeyi ntagereranwa ngaho nawe ibutsa kudatererana bakwisunze
sunze bakwiye kahona we nibutsa kudatererana bakwisunze bakwiye ababyeyi bacu ntabwo tubisubiramo cyane ariko aha niho tubakiriye kandi bubakiwe bagiye kuba bari nkaba rero dushimira buri wese waje ariko mbere yuko dutangira birasaba ko buri wese abanza we agatuza ufite ingofero itari y'akazi akayikuramo kuko turagira ngo murabona hari umubyeyi Evariste hari umubyeyi Judite mu kubaherekeza turabaha icyubahiro kibagomba ndetse kijyanye n'imyizerere ya buri wese ku izina ry'Imana Nyagasani Yesu Kristo igihe umaze gatatu mwumva watagatifuje imva z'abakwemera nayo mpamvu imva y'umuntu uhore twibutsa ko tuzazoka girira ubuntu bwawe uhe abayoboke bawe kuruhukana amahoro uhe n'umugisha izi mva zigiye kubika imibiri yabo kugera igihe uzabazurira mu rumuri rw'iteka wowe uzaduha kuzuka no kubaho iteka ryose amina Bavandimwe Yesu Kristo yaravuze ati nigezuka n'ubugingo unyemera naho yabarapfuye azabaho byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntakize gupfa umucyo rero turagize Imana bavandimwe bacu batuvuyemo umva nyagasani Simon.
bakire mu bana bawe turabigusabye bifuza kukubera abayoboke badahemuka maze ureke kubahanira ibicumuro byabo ukwemera kwabo kwabahuje n'umuryango w'abemera ubuntu bwawe niwubahuze n'inteko z'abamarayika n'abatagatifu bose bwa Yesu Kristo umwami wacu igikorwa mubonye cyatangiye kare gisa n'icyatangiriye Kigali abo twavanye Kigali bo barabizi batangiye kuba mu rugo rw'umwe mu bana be kugira ngo twifatanye n'umuryango wose turazi ni kimwe ariko umugisha uruta ibindi mu bijuru ntazirigeze aririmba indirimbo mu kanya hari yafiziya ndetse ndibuka ko nahano dusohoka mu mayirinji ngo twaremewe kuzajya mu ijuru abantu benshi rero iyo ndirimbo bajya bayipinga rero nyine bazi igituma bayipinga reka gatoya nsesengure iryo jambo ko twaremewe kuzajya mu ijuru iyo Imana ituremera ikindi kintu kitari ijuru yari kuba ari inyabugome yaturemeye twese ibyubahirizo ijuru irabyerekana ibyerekana mu bihe bitatu igihe cya mbere ibyerekana Adamu amaze gukora icyaha we n'umugore we iraducungura ibambika uruhu ubwoko muntu buba burakize icya kabiri ikura Abisirayeli mu Misiri mu buretwa irabarongora kugira ngo bagere mu gihugu cy'umugisha cy'amata n'ubuki Kanani icya gatatu gikomeye cyane kituriho uyu munsi irareba ubona ibibazo n'ibyaha by'abantu ari byinshi yaraturemeye ijuru harimo abatarishaka kandi twese twararemewe iduha umwana wawe w'ikinege yemera ko apfa urupfu rubi cyane yemera ko amena amaraso twese siko turishaka n'izo ngorane Senga kwanje kwi, chiri mbere yawe
subire aho yaturutse kandi kubera ko Kristo ari uwa mbere mu bapfuye akaba ari nawe uzaho imibiri yacu gusa nuwe wazutse muze gutakambire abavandimwe bacu kuri Nyagasani kugira ngo azabazure ku munsi w'imperuka abashyire mu batagatifu mu bwami bwe kandi uremwa ari wo kubora ariko
uzazuka uzaba ari umubiri w'ikuzo n'icyubahiro utazongera kubona. Sorry.
nitege Reza Yesu Zamusigiza Zamusigiza Bifugere Sinzu kona bifuga Zama mbonyo mchunguzi wanje Zamuimbaza, zamuimba, alera Na udidu cheshi tiri njiro dufite Iza churichi, Yesu gaza tujana Kutwere kata atawatwese Amen.
tukire rimwe kurira izaba bishize. Sinziriye mwisi kubera umubisha nibwo tuzaruki biduhoye isi mbegumu tuzaruhe buje abira umugisha pastor adusabira umugisha twese ko twari turi hano turahitira hariya gukaraba hari bari kudutegurira ibyicaro kugira ngo
batubwire n'izindi gahunda ziza gukomeza. Nkaba rero ngira ngo nsabe abo bayobozi bacu mu kwizera badufashe badusabire umugisha dusoza iki gikorwa cyari kiri kubera hano. Mubyeyi mutagatifu Imana turabirongo turengere. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ibyo byose nabaha umugisha. Mana yacu, mana yacu. Batubonye kuri uyu musozi kandi wumvise gusenga kwacu twese hano. Kandi turakwizeye nk'umubyeyi uzajya umugisha mu ngendo zigiye gukorwa kugira ngo abantu bagere mu ngo amahoro kandi ibintu byose bikorwa nyuma y'aha bikorerwe mu mahoro. Icyubahiro kibi cyawe iteka ryose kubw'abo Kristo umwami wacu. Waru chuyi ye, harimba ko, waru
izina ry'umuryango turabashimiye cyane. Ni ukuri bagaragaje ubutwari, hari abantu bakoze ibirometero birenga 500 kugira ngo bagere hano. Barayijoro biriwe inzara ariko badutabaye, Imana ibahe umugisha. Ndashimira cyane rero uyu mubyeyi yatabangutse, kubera ko imyaka 80 nyine ngo maze ku isi, hari amasomo menshi, hari ibitekerezo byinshi adusigiye. Umurage abamukomokaho atazamwibagirwa. Uburwayi bwe yaranzwe no kwihangana cyane, kubera ko kuva muri imyaka 2007 baje kugira ikibazo cy'imitsi kiza gukemuka, 2009 agira ikindi cya prostate kirakemuka, 2012 agira ik'imitsi kirakemuka, ariko ejo bundi kuri 37 Imana iramuhamagara. Ni ibintu byansigiye ishusho iremereye uko nari muriho kuva ninjira ibitaro kugeza ashiramo umwuka. Ni ibintu byanremereye cyane, ariko byansigiye kwihangana kuko ariko kwaruranze n'ububabare bwose. Araruhutse rero umubyeyi, Imana ishira kandi nihanganisha umuryango muri rusange, kuko asize amaboko, asize injinge, asize amaboko, kandi umuryango mugari mukomeze mutube hafi. Turacyakeneye inkunga yanyu, ibitekerezo, amasengesho, urukundo n'ubundi bugwaneza bwose bushoboka. Natwe nk'umuryango tuzafatanya mubibe n'ibyiza kubw'ubuzima, reka tube gatoki. Hanyuma mwabonye ko twagezeho ku mubiri nyakwigendera Nyirarumuhira Judithe, nubwo bambwiye ko umuryango washatsemo baza kugira icyo bavuga, ariko nanjye hari agakeregeshwa mfite kuko nawe ntashidikanya ko nawe ari mu bambwiye mu maboko, kubera ko yari asanzwe arwara akivuriza igihundwe, ariko itariki 29 z'ukwa 6 aza kugira ikibazo kidasanzwe igihundwe batashoboraga gukemura, biba ngombwa ko afata transfer kugira ngo ajye mu bitaro byisumbuye. Yageze Rwa Faisal ananiwe, bakora ibyo bashoboye biranga, nabo bayambaza ibitaro bya Kanombe baragerageza, ariko nawe birangirishije mu mwuka, Imana muri uko ridashira. Ni ukuri uriya munsi w'itariki 30/7 ni umunsi w'igikuba muri uyu muryango, kuko twagize shoke nini cyane, urumva uburemere bwo gutakaza abantu babiri umunsi umwe mu bitaro bimwe mu burwayi. Nubwo ari inzira ya muntu, ariko birababaje kubyumva no kubyakira. Bavandimwe, mwumva kutababara uwo mwifatanya natwe nk'uko mwabigaragaje, mubikuye ku mutima kuko umuryango urashegeshwe, ariko kuko tubafite turizera ko uzatuzanira icyuho nk'umuryango. Ndabashimiye rero bantu mwese mwavuye imihanda yose mwitabiriye mu ndege zanyu, muri gahunda nyinshi mufite, mukaba mwigumye mukabana natwe bose, Imana ibahe umugisha. Ndabashimiye. Hanyuma hari abantu bagiye kugira urugendo runini basubira i Kigali, Nyamagabe, Huye, bose abavandimwe baza kumfasha mu isengesho, tubaragize Imana kugira ngo ibabyemere, kuko ni umuriro, bumva baraye bagenda, bagiye kurara bagenda,
abandi bahafi mu baturanyi dukomeze ikiriyo tuzaganduka ku wa gatandatu saa tanu hano murakoze turakarama imana aranyibukije aranyuzukuru bashinguye sekuru umuryango wabageneye inka murakoze kuko ni ikirori cyatunguranye kuko tugeze gutegura ariko mwatubaye hafi muradufasha dushoboye guherekeza umuvandimwe umubyeyi wacu Jidete turabashimiye cyane mu izina ry'umuryango wacu tukaba duteganya gusoza ikiriyo ku wa gatandatu saa cyenda i Mushaka mu gicumbi kwa Daniyeli kandi abana baherekeje mama wabo natwe nk'umuryango umwana washyinguye mama we twamugeneye inka ndumva amagambo twari dufite ari ayo kuko nk'uko umugenzi wanjye yavuze nta jambo risumba gushima natwe turabashimiye kandi mukomeze kutuba hafi kuko ni igikomere kinini mu muryango wacu ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina nyagasani mana yacu tugushimiye iri koraniro riri aha ngaha tugushimiye ubutwari warihaye tugushimira urukundo warigaragarijemo biratangaje rwose kandi birashimishije kubona abantu bangana batya baturutse impande zose bahamajwe n'ikintu gifatika birumvikana umubyeyi wajyanye n'umwana we ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko nk'uko tubizi kandi bakomeje kubitwibutsa nyagasani afite icyo aba ashaka kutwigisha atweretse ko umunsi tutawuzi ati muhore muri maso muze umunsi n'igihe noneho ntituzi tuzajyana n'uwo tuzasiga cyangwa umwuka icyo tuzi ni uko amaherezo twese tuzagenda ariko iri koraniro ryashimishije rwose nyagasani rero tugushimiye urukundo wagaragaje muri aba bantu turuhorane tudahuzwa gusa n'ibintu bibabaje ariko biranagaragara ko ubwo n'ubusanzwe twabanaga uru rukundo rugere kuri bose mu bantu bose kandi n'icyo watubwiye ati nimukundane nk'uko nabakunze umubyeyi Bikira Mariya aturagire turebere ku mwana we iteka duhore turangwa n'urukundo rw'umuryango n'umuryango mutagatifu ku izina ry'imana data n'umwana na roho mutagatifu urugendo rwiza n'imana Mbarengire nte mbibwire ndunyumva
Oh.